ababwire ngo sinigeza kubabona abandi baze ngo nageza mbwiriza gukyumuriro w'Imanuka manuka ngwe burya sinakubonye kuko nti waruha usengera mu mwuka abandi baze ngo nageza namanza namaturo yose ngo Yesu ababwire ngo sinayabonye abandi baze ngo nageza nuzuzwe uhereye mu gitondo rikarenga ngashamburi Yesu ababwire ngo sinigeze mbabona mwageza mu bishamburiya mukabijana ati sinababonye abandi bambare za korroma n'uturuvate ngo nitwe twari babishop n'abapotre ati sinigeze mbaba babishop n'abapotre nigeze kubona ngo nabonye Petero na Yohana ngo ariko wowe sinakubonye ubarizwa mu bahe uwagushaka yangusangane besubu ubarizwa ati nageza mvuga kalvande ngambara umusaraba ati ba Petero nibo nigeze kubona na ba Paulo ati na ba mwana ba Stefa abajya koniga nabo baza ati natwe kageza dukora atoya ati abajya konarizi ni ba Filipo na ba Stefano ndetse mwana Stefano we yaremeye bamutera amabuye arapfa kubwo kuzira ubudiakoni abandi baza ati jeho nari umuvuga ati mvuga butumwa mwijiriste ati ni ba Filipo nigeze kubona Filipo nibo nabonye ngo wabwirije Isamaria ngo ibimuga birahaguruka Filipo yahagaze umunsi w'i Samariya ngo avuga ubutumwa bwiza gusagaze ku gatuti abafite imbago ngo bakaze Somali haleluya haleluya ngo asaba gatuti wahagaze habaye iki we kwifatira abagabo bandi n'abagore babana cyo bitandatu murongo wa 18 rwandiko rwa Efeso ya pastori nasome cyo bitandatu murongo wa 18 ngizeneze cyo bitandatu murongo wa 18 haleluya aba Efeso dia biravuga ngo musengeshe umwuka iteka musengeshe umwuka iteka uburyo bwose bwo gusenga uburyo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi mwinginga kandi kubwibyo kubwibyo ugumye rwose kuba maso yego musabira bera bose amen barakoze imana imuhereza umugisha Nanje nsomye butumwa bwiza bwa Yohana ibice ni bitatu murongo no wa gatandatu butumwa bwiza bwa Yohana ibice bitatu murongo no wa gatandatu Bibiliya yavuze ngo ikibyarwa n'umubiri naco n'umubiri nikibyarwa n'umwuka naco n'umwuka subiye muri iyo jambo ikibyarwa n'umubiri naco n'umubiri ikibyarwa n'umwuka naco n'umwuka amen mani gize neza iduhaye umugoroba mwiza wabana b'Imana baranezerewe mana ihabwe icyubahiro abonyano mu bintu byinshi muraturusha ngo kurondogora ariko nabikunze cyane kuko twanezerewe abarondogoye bose babitewe n'umwuka kubw'iyo mpamvu mana ihereza umugisha batangije bahimbaza bakaramya abayumbe batamze namwe ne data uvuye kuririmba mwese mwabikoze neza mana ibahereza umugisha kubera ko mwakabije cyane nanje ko ndasaba ngo umwuka mpereze gukabza cyane timurambirwega siko nanje ndakabza cyane niko paye mbira umwuka ngo afashe nanje kabze cyane nanezerewe cyane rero nanezerewe ngitora urugendo rwo kuza kuko rwari rukiye mu biziriziri byinshi ariko Imana iraruhurutsa kugira ngo tube hano abo kushimira twarabashimiye uhereye kuri groupe Carmeli abayobozi bayo nasanze nayoboye abana batoya cyane mu myaka ariko bafite iyerekwa buriya umuntu wese uzagira iyerekwa muzamushigikira Muzungu umwe yigeze kutubwira duhame seminaire aratubwira ngo icahejeje abanyafrika inyuma ngo nukudashigikirana atumuga sango mutagize igitekerezo cyiza aho kumushigikira mukakirwanya kugira ngo gishireho nico gituma usanga abanyafrika mugenda musigara inyuma muri byinshi ariko muzokomeza mushigikira ibi bitekerezo by'aba bana kuko nabonye bifite umusaruro mwiza torero rihaye ribarera mukomeze mubarere mubegere kugira ngo mufatikanye nimwe mukuze mu myaka no mu kiyobozi muberekere ibyo bagomba gukora kugeza babaye abantu bazima abimana ihayitegura ku imana kirabategura
urabona ngo iyi myambaro yabo bahaye bamabifataga ipastori abana bakozi bejo mane bampera umugisha mane yezu umugisha basenza abakozi b'Imana abagabo abagore kugira ngo dusangire ijambo gusa nimba mwakurikiranye mu gitondo ni nkaho narangije ubutumwa gusa ubutumwa ntibworangira ariko mu gitondo numvise ko ninjira mu cumba nyacyo cy'ubutumwa bwanzanye tugiye kongera kwinjira mu kindi Bibiliya kiratubwira ngo dusengeshe umwuka Bwana sitiwe dusengeshe umwuka tureke gusengera mu mwuka ayo ni amagambo abiri atandukanye gusengera mu mwuka no gusengesha umwuka dusengeshe umwuka kandi nababwiye ngo Pawulo yarabwiye ngo basengeshe umwuka nk'intwaro kuko uyu mwuka uri mu ntwaro Pawulo yabwiye itorero ry'i Efeso hari intwaro zimwe zo kwambara yarabwiye ngo bambare agakiza k'ingofero gukiranuka ngo bakwambare nk'icyuma gikingira igituza ubutumwa bwiza ngo babwambare nk'inkweto ukuri bakwambare nk'umukandara izo nizo kwambara kugira ngo zibashe gukinga imibiri yabo itaraswa n'abadayimoni amen. Iyo umubiri wawe utambaye izo ntwaro nico giye abadayimoni bakurasa bigafata iyo basanze akanwa kawe ntikakivuga ukuri abadayimoni baba babonye aho bakurasira iyo basanze ntugikiranuka abadayimoni baba bakurasha iyo basanze ntiwigeze wakira agakiza abadayimoni baba babonye aho barasa ngo arangize arababwira ngo hariho n'izindi zo gutwara ngo mutware kwizera nk'ingabo haleluya ngo mutware kwizera nk'ingabo ngo niyo tuza tuzimisha ya myambi y'abadayimoni yose barasa yakumuriro basanga duhagararanye intwaro yo kwizera tigira icyo zidutwara ngo ni mumara ngo mutware inkota y'umwuka ngo ariyo jambo ry'Imana ngo ni mumara musengesha umwuka mu buryo bwose bwo gusenga amen. Ngo turangize twaravuze ngo harimo amagambo menshi tuganira yaba abantu basengesha umwuka mu gitondo ndababwira ngo abasengesha umwuka ikintu cya mbere kibaranga ni abantu bihanye ibyaha mu gitondo nari nabwiye ndabitondera nanjye sinamenye uko umwuka yanshamuye kurya nari navuze ngo nditonda gira twumvikane aranshamura numva mfashe ikindi kirere nakiriye Peter rero twazananye nawe Imana iguhereze umugisha urananejeje cyane Pawulo yabwiye Timoteyo ngo nzangukumbura ngo naronga kumbura n'amarira yawe kurira biremewe buriya umutima utarigiye mu cyumba cyo kwihana ntiwusenga ni formality n'ukwishushanya n'ukwifatira abagabo n'ukwifatira abagore n'ukwifatira abahungu b'abandi n'abakobwa b'abandi utaricaye kundaraza ngo wegere umushumba umubwire ikintu n'ikindi numara ubone gufata agatuti unezeza amateraniro ibyo uzukora ni ikinyoma tujane munkurikire amen. Utarigeze uja ku musaraba ngo numara gushika upfe iyo tugeze ku musaraba tuba tugiye gupfa tuzatwica kamere rero kamere ndizi napfa tuzatuja kwambura kamere tukambara undi muntu musha rero iyo utaragera ku musaraba ntiwosengesha umwuka ngo imbaraga zimanuke ntibikunda aho ziri mu kuva uhaye ubikora naje ntuhambaze sinzi twavuze abigishwa baciye kundaraza muri bintu muri cya cyumba abigishwa baciye kundaraza ngo bategereze isezerano umwuka wera yabasigiye maze ngo umwuka wera aza mu mitima yabo kuko bari bihanye ibyaha
nibushaka kumwuka wera za muri wewe wihana ibyaha. Tugiye kugenda kurindi jambo rya kabiri rero, uwo muntu usengesha umwuka agomba kuba afite, agomba kuba Bibiliya yambwiye ngo ni mutu mwenye kutenda haki, agomba kuba ari umuntu ukiranuka, agomba kuba ari umuntu ugize gute ukiranuka. Ukiranuka ndakuvugamo amagambo ni menshi, kuvugemo amagambo ane tugomba gukiranukamo. Ayandi sino yavuga ngo narangize kugira ngo nihute mfata irindi. Muzi ko dufite abakristo batakikiranuka. Ukiranuka tukuvugemo amagambo ane. Ijambo rya mbere ngo ni lazima tutende haki kwa maneno tunayo yasema. Dukiranuke kuri uru rurimi mu magambo tuvuga. Akanwa k'abakristo benshi kabaye indwaro yo gukubita abandi, karangiza akaba ariko kaja gusenga. Ese kari mu gusenga yarya amasengesho akiye? Amen. Nimumfashe gusenga noneho mbitondere. Mwukareke gusubira kunshambura ngo njane. Akanwa mwabadamu mwe, akanwa kabaye intwaro yo gusebya abandi, yo gusebya abagabo babandi n'ingo z'abandi, karangiza kakagaruka kakaja gusenga Imana ngo Imana nigace mikora ibitanga. Ese iyo Mana yo yotungana ko kanwa? Abagabo bagize akanwa kabo intwaro yo gukubita abandi bagabo n'abagore b'abandi, yarangiza agaruka akakanyuzamo indirimbo zo guhimbaza no kuramya n'amasengesho n'ijambo. Ese ako kanwa Imana yogacamo katarihana ngo kabanze gakiranuke? Ni ikinyoma, ni ikinyoma. Kinyoma. Nimusome Yakobo, uyimugoroba turasoma. Nimusome Yakobo. Gatatu murongo wa mbere. Muntu sanka aho yosoma yihuta atubangukira twihute. Yakobo gatatu urwandiko pa urwandiko rwa Yakobo gatatu umurongo wa mbere. Yakobo gatatu mu murongo wa mbere. Haravuze ngo bene data. Eh, eh. Tiyakabe benshi muri mwe bashaka kuba bigisha. Yego. Muzi yuko tuzacirwa urubanza ruruta izabandi. Bandu wagararo abigisha bari mu kwigisha amagambo badasa nayo. Muzi ko ari mwe mufite imanza gusumba barya muri mu kuyabwira mu bakira imanza. Bandu fata gatutu komande, ibyo wayi komanda uzuvuga ngo ibijewe nabipfuye. Witonde da. Apana kubwira abantu inzu tarapfaho. Amagambo yasohoka mu kanwa kwawe abasa nawe. Ni wewe kitegererezo. Muri iri nzira yaravuze ngo nyinyi ni baruwa ya kusoma na wato kwa matendo yenu na menendo yenu utaliti neno na muzae matunda uweki yelelezo yelelezo dunia. Somebody hallelujah! Ubishe itegererezo mu magambo asohoka mu kanwa kawe ukunda usengesha umwuka. Bana kuvuga amagambo mutasana. Wasenti muzika rimwe bwo muzokirwa imanza kurusha barya muri mukubwira barya muri mu gutota. Nyamara ukabatota bakurusha gukiranuka. Amen. Amen. Igira hefoda. Kuko twese ducumura muri byinshi. Ah, ducumura muri byinshi. Umuntu wese udacumura muzo avuga aba ari umuntu utunganye rwose. Ayi wewe umva we umuntu udacumura muzo avuga guhera mu gitondo rikarenga aka kanwa kawe kataracumura ngo ubutunganye muri zose. Bamara gucumura se bakazaja kumusaraba bakaja kwihana.
bicibi aywa umuntu wo fata kanwa ke ururimi rwa karufata uhereye mu gitondo rikarenga taracumura ngo batunganye muri zose none se uri mu guhagarara ugafata gatutu gacimanza ururimi rwawe guhera mu gitondo rikarenga ugashira amagambo ku munzani ukumva ati wigatse ucumura komeza uwo muntu rero ngo yabasha no gutegeka umubiri we wose utegetsa kakanwa amagambo akavamo ngo ufite imbaraga zo gutegeka uyu mubiri wawe wose Amen. Hallelujah. Come sta? Dore dushira ibyuma byo kuyobora amafarashi mu kanwa kayo kugira ngo atwumvire. Kandi dushobora guhindura n'imibiri yayo yose. Yego. Kandi dore n'inkuge nubwo zaba ari nini zite zikagendeshwa n'umuyaga uhuwa cyane. Ingasha ntoya cyane niyo izerekeza aho umwerekeza ashaka banzu wagarara Yakobo yandikira bene wabaha yashaka kubahonya ku magambo ava mu kanwa kabo niyo mpaye insati arababwira ngo ifarashi igira umugozi bazi bayitobara mu kanwa bakayambika umugozi wa wundi yicayo hari ya hejuru uhaya ihayigendesha akawufata no imeze ngakurya kwivora y'imodoka umugozi niyo volo yakenera kuyerekeza akayijana yakenera guhindukira aza kwepesha wa mugozi gutyo igasubirikaga na muri direction wa wundi Yakobo arababwira ngo ifarashi ni nyamaswa nini kandi ziremereye ariko ngo ziza ziyoborwa n'umugozi mutoya bashize mu kanwa kayo kandi ngo umubiri wayo kabzuba aravuga ngo dore bato ni bande baciye muri bato muzinge nari nini ariko motere yayo usanga ari ntoya iyo nayo ngo niyiziyobora kirya bato mu mazi ikagenda ntiziki komeza nururimi narwo niko ruri ehe nurugingo ruto yego rukirarira ibikomeye ururi mu permanence cyubahiro samedi haleluya haleluya ururimi ururimi nurugingo ruto nyamara amagambo yarwo arakomeye uruta amabuye subira da ururimi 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 nakano gato nyamara amagambo yago arakomeye kuruta amabuye samedi haleluya haleluya nakano gato ya ariko ngo amagambo yarwo arakomeye kuruta amabuye amen gahika hepo Murayo namshamba naho ari rinini naho ari rinini rite no hari rinini ubudo ritwika ritwikwa na gashashi gato cyane Yakobo arabwira ngo ni mugende mwitegerereze ku ishamba nubwo ryo bari misozi 3-4 ariko nari ngunda kubibona ngirurengeje iriya natuye yo muci iyi ndari maze gukura gatoya gusabaza bakongereza hano ikirere cyose kikama kiraragiye yegisha neza bugacu kamusanga hahiye imisozi n'imisozi yatwistwe n'umuntu umwe gusa kuberako habahumye kandi hari ndare ni nubwo ngo ryo bari shamba rimeze gute agashirira gatoya batayemo kaza kaguruka ariko si ijambo ry'ururimi nuko rivugira hano mugira makarti yangaye haje 67 uko ni ukuvugira gatoya gutya banyira mama azavugira gutya rimwe gusa yarivugira muri quartier mu minota itarenze 20 ugasanga rigeze muri quartier Transis ururimi ruzi gusebanya murundi umwe yaravuze ngo bazi kuvuga yabana ngo yabo bakayicarako ntanu kuri kose bazi kuvuga yabana ayabo bakayicarako iyo giye kuvuga abana uzaba mukuru ragatebe ayawe ayawe ukamuyicaraho ukayahisha kandi nawe urayafite ukavuga ngo ntazamenyekana amaze nyira naka na senaka ukamutaranga gasanga niyo wabaye kimomwa muri uyu muhano haba ku cyumweru ngo nimushiriremo ngo gira ngombe ngo guta wati wari gira ngo nimushiriremo ngo naje ngiye gushima imana bwakeye yatwitse ishamba ryo kwanaka byarayerihiye cyangwa giriwe rihiye
kubera we namara ngo tugiye guhimbaza ngo tuvuge ngongo waneretsi neza ineza waneretsi neza ihabaye ngo ngiye gushima imana ngo mwakirwa kutugirira neza naho hari ya hanze yasiza bishiki mwa muwabiheruka kubagirira neza mwabanyanaka yasi niwe wasiza rutwitse nakantu gatoya nyamara amagambo yarwo narakomeye kurushaho ndakereza ko kwitaba haleluya ngahezima n'icyo somebody haleluya haleluya nimukiranuke mu magambo muvuga mukunde musengere mu mwuka mwabakozi mwe nimukiranuke mu magambo muvuga abanyamasengesho bakiranuke mu magambo bavuga abavuga butumwa bakiranuke mwabakristo babagabo n'abagore nimukiranuke mu magambo muvuga dukunde duhamagare data ace mu rututuno twacu adukoresha ibitangaza aka kanwa kacu tukuhamagara imbaraga ngo zikore ibitangaza kari mukwirwa kagambana kagasebanya karemye amacakubiri mu miryango no mu matore amen amen ufite ikibazo kimwe ngo nitababwira umugisha ngo ndikunda nimbuzo uja kuza siwe imana yampaye ngiye kubabwira inzira ituganisha mu ijuru soma hepfo da kandi koko ururimi n'umuriro ururimi ni iki n'umuriro abafite za biriya zanyu namwe niko zavuze ururimi n'umuriro ni kiguruguru komeza yemwe n'ububi bungana n'isi ngo rugira ububi bungana na ulimwengu nzima ifite amakontina kwa rata amagambo gusohoka mu rurimi ngo ni mabi ngo arangana n'amakontina 6 y'isi komeza ururimi rwashizwe mu ngingo zacu eh nirwo rwonona umubiri wose nirwo ruza rwonona uyu mubiri wawe rukongeza kamere yacu yose eh narwo rukongezwa na genome amen ngo ruza rwonona umubiri rugakongeza kamere ngo umukobwa wabanye naka ngo muzombo kamere yakongereye ngo bazabagiraga ngo nzagaherwamo numara ku cyumweru waneretse neza ine kurabisha nta neza yakweretse mugaba kama yambara kamere yakongereye somebody haleluya we haleluya kamere yakongereye yabyutse yatinze aravuga ngo umugabo wabanye naka uyu munsi murambona nyine bakamubona aba ku cyumweru ngo naje ngiye gushima imana ngaba aririmbye ngo nibabe ngo nkabandirimbira ya yindi naje gasinyizi nimba uzuvuga gute ngo nuko ngiyamagara imbabazi ziwe zitaba harangira icyo vuga zirampongera ziti ngino sange mutima cyane nakubabariye simbabwiye ngo musubize nawe ubitekereze ese imbabazi z'imana zohobera bene uwo mugabo wabyutse kamere yakongereye yabyimbye yuzuye ikoti karagenda mu muhanda hayahekenye amaze kucumwera afate mikrofone avuge ngo imbabazi ze ziritaba ngo nuko ngihamagara imbabazi ze ziritaba ngo ziravuga ngo ngwino mutima wanje kundagira ngo uhobe izo mbabazi mwohoberana nazo izo mbabazi zazihoberana n'abagabo bake sikuri ko haleluya bizimana cyane samaje kane munsi y'umusaraba uriya musore yaturirimbye aravuga ngo munsi y'umusaraba mbaba iteka aho naburizaje haleluya ubona minyungu aba bizima rishere mwabaga somebody haleluya haleluya abagabo basaramiye munsi y'umusaraba bakabona minyungu abo nibo bazabahobera n'abo bazizima haleluya bana bagabo babyukanye za kamere ela farde kota ela fi ela
Alleluia. Alleluia. Muntu shaka gusengesha umwuka nakiranuke mu byavuga. Aka kanwa kawe niko gafite imbaraga zo guhimbaza no kura. Tigafite umwanya wo gusebanya. Jambo rya kabiri ubwo gukiranuka. Ni kuwa wenye haki kwa matendo mu byo dukora. Ukiranuka mu byo dukora. Se ari umuntu ukicibigice cha utagitanga igice cyacu abakabona amaronko atatanga igice cyacu abo bantu boboneka eh uyobona imbaraga zo kuza guhimbaza imana akavuga ngo nuko ngihamagara imbabazi siwe zirintaba ntarangira icyo mvuga siramuhobera ziti nginusange mutima kunda cyane ku rugero sinzi amapato imana yaraye ikuronkeje 10,000 unanirwa gukuramo 1,000 ngo ukiranuke warangiza njewe zantangaza n'uwo muvuga butumwa twara bavuga butumwa besha agenda tarakira ataza kiranuka shi ariko yarangiza agafata agatuta akabwiriza abandi bagahimbaza bakaramya abandi bagasirimba ibitangaza bikaba ariko genda urebe kwikaye taheruka gukiranuka kuri yakaye bazabandika bakiranuka taheruka pi izo mbaraga bazazikura nimukiranuke mu byo dukora mukiranuke nabazaniye ubuhanuzi uvuga ngo nimukiranuke ubone kuja mu mbaraga zo gusengesha ntiwosengesha umwuka utazukiranuka wanasifiwe uri mu kubona izo mbaraga hehe utarakiranuka tidusoma nibyakozwe n'intumwa 5 murongo wa mbere uzakomeze nidusoma amasahara tugenda ntavuze byinshi Ananiya na Safira ngo babaga mu cicaro cy'intumwa itegeko intumwa zari zarakoze icicaro cy'urukundo bamare baravuga ati ibyacu byose tubisangire rangise Ananiya na Safira ngo baje kugurisha itongo ryabo umugabo n'umugore baje kugurisha itongo ryabo zibaye ngombwa ngo bagurishe bazane mu cicaro bamare gushika baravuga na tese yewe noneho ko kiriya cicaro ukumunsi umwe gakizoshe nikimara gushira twagishoye mu mutungo wose ejo tuzujaye tugurishe nitumara dufata isehemu imwe duhisha biryo uri mu guhisha musumwe bizogaragara ku mugaragaro niho nsashizwe byose uzukora wise niho nsashizwe byose umwuka wera abwira Petero ngo none ndatangaye uzibyo bari uriya mugabo n'uriya mugore bakoze tekereza nyine amapata arimo kwinjira mu rugo umugabo n'umugore bakicara bagakora depense ariko bakibirirwa kuja gukiranukira Imana barangiza ku cumweru ngo dushimiye Imana ngo twari dukenye nyine ngo turasenga ngo Imana iradusubiza ngo hari amafaranga yari ayiduhaye baricaye mwabo ariko bene urwo rugo we tugiriye imbabazi n'imbazi hari bene urwo rugo ndarusengera imbabazi bongere rusubire kuri gahunda bene urwo rugo aramubwira ngo dore Ananiya araje ngo aje kukubesha uko akubwira siko yagurishije isambu azanye ikinyoma kama kazana ko ngo kamare gushika gatanga raporo kwa Petero ngo ngibi twage kugurisha isambu ngibuze twagurishije Petero atese nuko bati Anani nuko nguko bati nuko nguko atuvuka umwuka yambwiye ngo mwisiga Somebody hallelujah. Hallelujah. In your way, misigari. Icho wisigarije nico kizakurimbura. Birije ivuga ngo Imana ibwira Yoshua ngo ugende urimbure aba ari amokarindwa ari muri Kanaani. Ngo abuzasiga bazakubera amahwa ahantu. Aragenda ngo asiga Gaza, asiga Gati, asiga Ashdod. Gaza niho havuye Delila waje kwica Samson. Gati niyo havuye Goliyati wari waratesheje Abisiraheli iyo Dawudi ataje guseruka
Ashidodi niwo bajanye isanduku ry'Imana wa munsi basenya ishiro. Bene Eli nabo bakoreye ibyaha by'ubutambyi. Mu butambyi bakoze ibyaha by'ubugoryi mu butambyi. Mana ngwira batanga ishiro barayise. Niwo munsi ishiro isenyuka. Kandi nibwo bwa rubuturogera. Erega ubundi ibyaha by'ubutambyi batambyi nibyo bizabisenya itorero. Erega n'abakristo ntitubishekereye ariko icacu mu Kristo ntikigira imbaraga zo gusenya itorero. Oya. Icakiza gisenya itorero ni icacu mutambyi. Ni icacu mukozi. Komaranyo bise aha ni sindano ni sindano guko turasogota amen ariko ndamukoze gukora icya tibikunda ko nzambuga niyo bavuze nzambahakanira kuko ntiyo byirengera nibuca ayambare kaluvante cyangwa ayambare korurume n'umusaba afata gatuti atangire gusabira amatorero umugisha uwo mugisha wo cahiri kugero yaraye muri tangawizi azaduhamye iyo torero iryo a yo sengesha umuki torero rikanezerwa aya eno kuri kose mwami nami kumana nanje ku ehumo kawawe subirada nami Mami, umana nase tu kawawe. Non per mani sono legata anche sale. Samedi hallelujah. Asitiwe baba. Amen. Asitiwe baba. Hallelujah. Asitiwe baba. Hallelujah. Asitiwe. Hallelujah. Scusa zari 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 Mana ngo bituma yivaho isanduku ry'Imana n'iryo rya representa g'Imana mu Bisiraheli. Imana iravuga ngo none ngiye kwemera nitange nje mu maboko y'abafilisiti. Ngende iminyago. Kandi niyo ari insinzi yabo kubera ngo ibyaha byabene. Shiro barayise kugeza uheru uwo munsi ntiyasubira kubaho kugeza na bugingo. Nta kindi kintu kiza kimunga itorero kica hacu. Anania Pawulo aramubwira ati sinje waje kubesha umwuka w'Imana. Isambu iki ukiyifite yari yawe. Niyo nagurishaga ukamubijana ukabiri. Kuraza kumbesha ngo kuwakiranutse. Jiriya yamayikubita hasi arahwera. Baba Petro amagara abahungu baraho ati nimuze muje gufurira umushenzi. Usarega ipfuza abapagani ni zake. Nuko ziri namugitondo narabwiye ngo ziri mukudusigira impano. Siko bimeze. Kamusanga imiryango yahagaze ngo bapfushije umupagani ngo itorero niri muhanda torero rizari hamba umupagani torero ryo hamba umupagani tumusubiza ariko abapastori muzabazwa ibintu bikomeye je si no muhanda no kwemera nimba barisenya bakarisenya ariko ngahangarika triyo nasenya kanga impagaze kukuri si no muhanda Habe nubwo bozana ibiti bakaza bamponda sino muhamba. Nawe byakubayeho. Zambayo kumba bwa zambayo. Tavuga ngo tibikunda. Tibikunda. Sindi umugabo wo guhemukira muri ubu butane. Ngo cinyuma ya Bibiliya naso. Dukiranuke kabahe baja mwijo. Tunku Rehu kawawe Mami wewe Mami Mami Guma nanase Tuku Rehu kawawe Somebody hallelujah Hallelujah Mureka dukira Nenga wae basha mishu Sancha Sura usu Sile gorde vela, o famila gorde velarie, e shini me disa la gorde vela forme le dame. Truzo, sve na kazi nime truzo. E famila gorde vela. Nimo peri mani, ču vaj. Kacine bonde la fan de golari de jalabre de vas. Ame, mani gwezo. Narimba bugie, vara kurubano. Akagore ke nako kama kaza. Tivigeze wabgiru mugora ama futi, abaye. Amasaha 3 mukana niya yabaye umupfakazi wa masaha 3 ngo yari amusize inyuma azanka nyuma ya masaha 3
Ngashike Petero ati se mukanani yawe. Safira we ati karam. Wabza ya sambu bite ati mugabo ntaguhaya amafaranga. Ntayo mwisigarije bato yahe. Mugabo yaje gukiranuka. Aramubwira ngo dore babasore bavuye guhamba umugabo wawe baraje. Ngo kamaki kubita hasi karagonyoka. Petero arababwira ngo nimurengeze umushenzi. Arimo kuza gukinisha Imana. Urimo kuza gukinisha Imana. Nimukirana. Allo. Imana ntizi kinisho. Imana ntiba mu kinyoma. Siwongo, siwongo, siwongo. Siwongo, Mungu yupo. Siwongo, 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 siwongo. Siwongo, Mungu yupo. Siwongo. Siwa ba mubone gusengera umwuka cyangwa mubone gusengera jambo rya gatatu muri ariyo ryo gukiranuka ni kuwa haki katika tabia nu gukiranuka mu ngeso nu gukiranuka mu ngeso siri jambo ni ndisesera nti mumeregwa nabi Panda imana Panda imana zavuga Panda imana Panda imana we Panda imana zavuga Reka turataramana numvise gitaramo hano kuri imana numvise gitaramo aloga yasikade ba ni kuwa haki kwa tabia mungeso hari kintu kitangaje kandi kibabaje abakristo babigiza kamenyero ibyaha babigiza kamenyero icyaha ndi kigitinywa icyaha ko kirakorwa warangiza ukazo kaja mu materane ariko ni mukiranuke mu ngeso amen. Iyi bibiliya mpaye mbabwira si bihimbano simbabwira ngo bere ngo ni muceceke ngo ndujuru umwuka akavuga ko ndababwira bibiliya yanditswe n'abagabo 40 bari buzuye umwuka wera ngo barangize bayinyuza mu ruganda rwa wakaguzi inshuro zirindwi bahaye bayisuzuma baravuga ngo ni ijambo ridafitemo kudanganyika ni muri rekere yigendereje ku isi Bibiri ishivuga mu gice cya gatandatu cya mwanzo ngo abana b'Imana bifuza abana b'abantu. Ubu niho bigeze. Abakristo bari mu kwifuza abapagani. Bakifuza ingeso z'abapagani. Bagasangira n'abapagani bagasabana n'abapagani. Esirigara uzuja kwicaramo utari umunyerigara uri mu kurivamwa amahoro Bwana sifiwe haleluya oyake Bwana sifiwe haleluya shaka mutseke ndi yake kumbabwira ikimana yabwiye umugoro Nuhango arakiranuka Mana ngira murebira uvuga ngo nuwawe ndatangaye no hayo kiranuka ngo iyindi mbaga yose iyo nonesheje gushaka abakobwa babantu urubyaro rw'abantu n'urubyaro rwa Kayini Imana yari yararuvumye kubera ko Kayini yari yarishake urubyaro rw'abana b'Imana n'urubyaro rwa Seti Imana yashungushije Adamu Abeli amaze gupfa na Kayini yavumwe Imana yamwirukanye yamuhaye roho
Ruzaro rwa Seti ngo ruracumura ngo bifuza abakobwa bo kwa Kayini baje kubashaka. Amen. Ubu dufite abantu ntagitahiwe. Bande babonye baragiye inka zo mu kiwageze wamugira ngo wayitwikije ubwatsi wakoze igitangaza. Kwamutahwa ivuga ngo uhaye wihaye ngo uyu munsi naragiye. Icyageza kigukoze isoni gutya yashika ikaza yamica mu kibero cy'inzu ikikubuka isanga ku icukiro. Ati kuriya nari naragiye nakoze igitangaza none iri yankikojeje isoni. Hari abantu arimo kugenda aho kwinjira mu wiwe aga akawuzungura ku muryango atahiwe abandi. Kayoba Kayoba kumangwa cyangwa Kayoba afite itoroshi umugabo akabaza madame atese yewe nono ukumuntu mwacyubwije twese turi amahoro. Madame akamubwira ngo ntashe ndamahoro nawe ukamubwira ngo naje ntashe ndamahoro. Abahungu bacu n'abakobwa mukabazanya ngo ese tugiye kujya guhimbaza Imana kuno mwacu tuyirame. Ese uko twese iyo twiriwe dutashe amahoro ntawayobye batoya inzira y'iwacu iratemuye ayibonye. Arangiza revera mukuru ni madame apana umugabo ukavuga ngo ubwo twese dutashe turi amahoro tutayobyewe. Hariho benshi bayobye uko nguko twogira gutya ntibigeze bata rekaga duhimbaza Imana magatega amaboko mwese mukavuga nami nami murera mure bati komana nase tuko yesu awawe nami we nami komana nase tuko yesu awawe yesu mandi chume sumendi haleluya amasumwa wele kamanuka akabundikira rwa rugo nababiye umuka wera kamanuka akabundikira umuka wera kamanuka akabundikira rwa rugo bagashima Imana bakavuga ngo mwa uyu mugoroba mwacu dutasha turama. Imana igatahamo mureke dukure Imana hanze tuyizane mu magi wacu dukiranuke mu ngeso. Mana iramubwira ngo none wowe nabonye ukiranuka abandi biyononye none gasinzarimburana abakiranutsi n'abanyabyaha genda ubazi kuke. Nowa ngo yavuze ubutumwa bw'imyaka 120 kurya yageze abazi kuke ngo bakamubwira ngo sinkuge niye ngo Imana yarambwiye ngo niza izadukirisha abazaba inyuma y'inkuge bazanyagirwa ntamvura yageze ngo batiwe muze wasasi imvura isofa kuntu uhaye udukanga nubundi niko bari mukuvuga se bamurebaga niko bamusekaga bati none ntowayasaza. Heruka kubwira abantu hari iwacu muzobabaze ndababwira ati ngiye gusengera abaforoteri n'abasambanyi barimo kugenda nijoro Imana ibagaragaze ku mugaragaro hari mu giterane umugabo umwe yamaguruka mu nyabuna bariya bagaragaye ntacyo ibuye ryagaragaye nte bari kicisha isuka. Ariko dufite ibimungu mwitorero no mu mago barimo kugenda nijoro bakagaruka nijoro barangiza bone ngira Imana ngo bamenyekane kandi ndavuga ngo bamenyekanire mu mpanuka za moto zirimo kubatwara izo narabivuze sindi mu gutinya kujuru ya bagize gutya kera umwe barasitaye bati pasteur akoze igitangaza awe mwari mu muzi
Timumumenye. Akanda damuna eva tashazilega nabuna kitula besha nokutelanya takagbele takole abatelanya Noa abagabongo bakaza bakamubira ngo muze ngai tuganirire ati Imana yarambiye ngo imvura izagwa kandi zanyagira abantu none ko ndubaka inkuke tivyo turari pinzi warakomeza rubaka bakaza bakamubira ngo aha ati wahateranije neza bakirigo bamufasha gutunganya imbahwa no gukubita imisumari araruha arayuzuza ngo agera mu mwanya wo kuyisiga ubushishi bakaza bakamubwira ati se ntiwavuze ngo namazi bati aha wahasiza kenge uba nkuhahoma neza ariko ga uri mu kuratubesha kurajahe imvurizo kuratubesha bakamubwira ati twebwe tuyitegeye hariya wahengetse urupaho bankurutunga ati muze mumfashe bakamufasha inyundo kirirwa ivuga iyo nyundo ni iyi kino po po ivurizo tumusazuri hano amechanganya ikiwe kababwira ngo nubashijwe gusuko ryavuze ngo bamare kuzuza inkuge imana iramubwira ngo uri umuntu wogira impuhwe kinguri inkuge inkuga ikungura imisiri Imana iramubwira ngo uzobana n'ibikoko muno. Imana iragenda ngo ikoresha ubuhanga bwayo mu ijwi ryayo, isata zirumva, za nyakamvutabi zirumva, ingurube zirumva, intare zirumva, udusheri turumva, ngo bibiri bibiri kigabo n'ikigore, ngo bikama biza bihaye byiruka, abantu bose bitegeye, ngo bakabona birinjiye muri yakuke. Atese no, biriya ni ibiki, ngo ko birahunga imvura. Ayiwe, ariko uri umusazi. Ziriya nyamaswa mwaya mubona inzoka zikaza ziya zikururuka abagabo n'abagore bazireba niki ko zirahunga imvura ariko abantu bangaho ukutwili kugaloba kutagaye uvo mukungulo shwaga tere tere eh umwageza mu bwako eh ukutwili kuloba kutagai po mukungulo woni nabo kutwiri kulova kutayuvo kamasiguru yo jambo ruguriri iwacu agacukageza gahindu kumva ngo tiriri umugore kama baturi bido niki ngo nirukiye kuvoma ari amukaba ndwaye umvibura ngwiraje kugwangarutse akaje kugaruka pepe ariko ndahumi yanyagiwe yagira ngo tiriri ukabona ko mukaba yitiki mwikoti niki ngo ngiye kuzana tunya nari ahepo ndwabona bero kuri aho tuyaye iraje gushika imitavishitse akaja gushikana na ya mitavu ya nyagi uko twili kugaloba kutagayo besi mani chumerwa somebody hallelujah hallelujah bondi bige zebu hawa kusikia hara amatwa atari mukumva imuburo w'Imana uyu mugoroba ni wumva umuburo twaje kubaburira ngo ni muve muburo ni wa nyuma ni muve ijwi ry'Imana tazaja kunyagirwa ukiranuke muri birya birya uri mukuraramo cyangwa birya uri mukwirirwamo simbizi ariko bibogira ngo perepere za perepere zo gutora ntino kuri kose ngo amara ngize ngo nyamaswa ngo zimare kwinjira Imana ibwira no wangwinjira nuwinjirane n'umugore wawe n'abahungu bawe batatu n'abagore babo batatu inkuge yakishije abantu umunani bimarira amubwira ngo uri umugabo wogira impuhwe n'imbabazi bovuze induru walking guru ngo barinjira ngo amare Imana iraza irakingura irebe urufunguzo za funguzo zo mu kizungu niyo yafunze bimara irazunguza no hano mugore n'abana barimo irazunguza yumva kuriga ngo noto bimara irarutekera ati n'urusingiriza no bakavuza induru abagore n'abagabo yo rukingura Imana irarutekera irarujan Somebody hallelujah irarutekera ngwimarira irabakanga ngwimare irabakanga ngwibanki irwarundi rw'umwango yarutekeye ngwimare ifata urwimvura
ibanki rutunga hejuru irakubita ngo noto imigomero yo mwijuru yambira ngo tiriri ibanki batisha ngo imare ya miking witubesha nguri muru gendo sok batino wa soka yukuri rase witubesha nguri muru gendo imana batayi erega nyine nibipfu nazangira ngo barebe ko mvuri ha mwageza mubwira no ngo ntamvuri ha nani zangira ngo mura none murasaze ngo ntamvuri amasengira kubita ngo noto amasara rituka wikubita ikusimu ngo noto naye arasamuka bimara ya muzitekera ikatoweka niri tobotse nuko agwimfurite ugoba ariko mukuke bafite amahoro ugesungo gazasoma kawe abisaye mukuke bafite amahoro ugesungo gazasoma kawe mitabe haleluya Makaza waza amazi ngo arazamuka ayo hejuru ngo aramanuka inkuge nayo ngo ikaeleya irarerema abicaye mukuge bafite bakakomanguka bagakomanga ngo nowe dukingurire ngo akababwira ngo sikufunga mimi sikufunga mimi bagakomanga ngo nowe abaye burira utura uturoba ngo babona turarengewe abandi burira amarango ngo babona ararengewe abazikurira ngo burira ibiti babona birarengewe naye nguge ngo kirazamuka hamaza agerengura iruhihagarara hejuru y'imisozi no hejuru y'ibiti None natwe dufite yonkuda Adukiza we Kavane Nebusa Nebusa Kavane Nebusa Nebusa Indu shaka gakiza Dwe simani chwereba Samani hallelujah Hallelujah Ibzo muhaya museka Nibyo musariramo bari mu kukubwira ngo barasazega ngo se hari uko twabaye ngo aho babwirije ngo aho badukangiye ngo bariko no watiyembe nta rufunguzo mfite niburiya nanje numvise gira ngo noto aho urufunguzo yarujanye nanje sinabimenye nta rufunguzo mfite bashemeki nababinamu bararira musumwe bashemeki nababinamu bazorira ngo yego ngo se nduzi kuri shemeki ngo bina ngo bite ngo tate no baravuga ngo umwanya wa bashemeki na babi namu na batate numvise ngo noto nanje sinamenye uko byageze samaje ala uwo munsi umuzorangira bama bagira ngo noto baza baza ngo bamubwire ngo ngo nageza ndirimba gutya ibitangaza bigakoreka ababwire ngo sinigeza kubabona abandi baze ngo nageza mbwiriza gutya umuriro w'Imana ukamanuka ngo ye burya sinakubonye kuko ntiwari uhasengera mu mwuka abandi baze ngo nageza n'amanza n'amaturo yose ngo Yesu ababwire ngo sinayabonye abandi baze ngo nageza n'uzuzwe uhereye mu gitondo rikarenga ngashamburiye Yesu ababwire ngo sinigeze mbabona mwageza mubishamburiye mukabijana ati sinababonye abandi bambare za korromo n'uturuvante ngo nitwe twari babishopa babapote ati sinigeze mbabo babishopa n'abapotere nigeze kubona ngo nabonye Petero na Yohana ngo ariko wowe sinakubonye ubarizwa mu bahe uwagushaka yagusangaye Besubu ubarizwa
Ati nagazomvuga kalvande ngambara umusaraba. Ati ba Petero nibo nigeze kubonana ba Paulo, ati na bamwana ba Stefa abadiakoniga nabo baza. Ati natwe kagaza dukora atoya, ati abadiakoni narizi ni ba Filippo na ba Stefano. Ndetse mwana Stefano we yaremeye bamutera mabuye arapfa kubwo kuzira ubudiakoni. Abandi baze ati jewe nari umuvuga ati mvuga butumwa mwijiriste. Ati ni ba Filippo nigeze kubona. Filippo nibo nabonye ngo wabwirije i Samaria ngo ibimugabira haguruka. Filippo yahagaze umusore w'i Samaria ngo avuga ubutumwa bwiza gusagaze ku gatuti abafite imbago ngo bakaze. Somebody hallelujah! Hallelujah! Atuti wahagaze habaye iki we kwifatira abagabo bandi n'abagore babana ngo vaho sinkuze ngo kutakuwa mushangao mbabwire gutangara kuzoba mu ijuru. Gutangara kuzoba mu ijuru nuko ngo uzobura wa wundi waruzi ko azaba ariyo wamara gushikayo kamubura uzotangazwe n'ikindi cha kabiri ngo nuko uzosangayo wa wundi waruzi wageze kuvuga ngo ni nyabica na sebica ibo ntaho ngo nushike usange nibo bahaye bambikwa makama bahagaze ngo bahaye baririmbirwa ngo bitumara kugerayo yesaza na makama natwandike neza nageze na mirenge asaza na makama ayadutamirize ku mitwe Yesaza usange ko barambika wa mugabo wogeza witaka bica avuge ngo uyu wa munsi niwe nabonye wowe sinigeze nkubona cyangwa wa mugore wise kabica usange hagaze imbere ya Yesu karamwambika ese bavuze nduko nduko ndi mwarambura ibiganza mbinguni kutakuwa mshangao ibituza tukora sibyo tuzi Ngenjuru hazobaho gutangara. Ubwo uzobura wa wundi waruzi, numa rusange wa wundi wagezutekereza ngo ntazwe. Usanga ari uhaye ugororerwa. Hazabaho gutangara. Nimukiranuke mu ngeso. Iryakane nsozereze kuri iryo. Ni kuwa haki katika majaribu na taabu. Nuko kiranukira mu bigeragezo. Nibibazo. Ibigeragezo kibibza koseho no muri nsami nsaba kurondere namara hanga habone kabanga muri se kwizera babo muri byose Mureke nitonde kuri iri jambo gukiranukira mu bibazo ngarutse kuri ya gambo gitondo ibibazo wagize impande tusegeke kubandi ukavuga ngo uru ni urugamba rwo kompaye kiranukira Imana uru rugamba ko ndari urwanda kubera kompaye kiranukira Imana turebe wa mugabo na wa mugore bakubeshe ngo ni uhaye ukuroga barakubeshe gusa satana azamwitiza kuko satani ntazaza ngo wamumubona ngo yaje kurwaza umwana cyangwa umugabo cyangwa umugore cyangwa yaje kubateza ubukene azaca kwa naka nyine akikoreshe naka ariko Yesu wari ufite amaso yo kwerekwa wa munsi Petero Yesu yaravuze ati yasigaye umwanya mutoya ngo nizikavuga Petero yamavuga ngo nibaza kugufata ngo turarwana naho Yesu afite umugambi wo kuja kumusaraba Satani nawe yaciye muri Petero ngo bavuruge kuko Yesu yarazi Satani yarazi ko kumusaraba hari insinzi yamaca muri Petero ati turwane murwane muburizemo ataje kumusaraba Yesu arahindukira abona gica Satani wuzuye muri Petero yamamubwira ngo mve inyuma Satani aho abigishwa bati none wowe Petero Yesu akunda kuri ya none wamwise Satani ngo abona Satani yahagaze ngo ikoreshe Petero ariko Petero ni igikoresho kizima ukwiye ko Satani yamwitije Satani azayitiza abagabo akitiza abagore ngo bamara bari bo babi intandaro yo guhanga amaso ngo duhangane tiwahangana na Satani ayikoresha wa mugabo na wa mugore uja guhangana nabo waratsinzwe siko muranumvise ninyi waratsinzwe nubona ibigaragazo byaturutse kwa banyanaka w'umujirano uzamuvuga ngo naka n'ukuri kw'Imana ni muzima n'umugore muzima cyangwa n'umugabo muzima ukwiye ko Satani yamwitije kandi simpangana nawe ndahangana na Satani yamwitije numara gutsinda Satani yamwitije azamakomeza kubera inshuti icyatumye mwica ubushuti kandi mwari mu bugira
nuko ari we warangije nk'umugome tuwarangiza satani amwe Yesu ntiyigeze abwira Petero ngo ntidusubira kujana kandi yari ishutiye magara ariko satani winitize Yesu we yamarangiza aravuga ati ni satani yitije Petero kugira ngo adutandukanye na Petero reka ncahe satani murimo Petero akomeza mbere intumwa kandi ngiye kumusigira n'umurimo wo kuzobwiriza abayuda Petero yari intumwa y'abayuda ndamusigira twatandukanye reka mbaze ncahe cha satani nikimara kumuvamwo Petero ni intumwa nziza nzakoresha haleluya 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 kubera iki twafashe satani tumuhereza umwanya nimukiranuke mu bigaragazo nuburi curya uzuvuga ngo wamuteri vesi muwa wamvuga ngo biri sibira cariho kuzatuma tusigere imana dushima nubwo twaba se twibaza mu mitima imana ibigirira ibisubizo pita wadati imana ntibigirira ibisubizo cyane kurangije kaminuza cyane haho cyane kuri ndi fite ibisubizo ifite ibisubizo ha uri kwa muzu utora diplome wazovuga ngo siku kaminuza izocaye kwishura amafaranga menshi time pa imbona ndi impunzi ya ariko arangije kaminuza Mio ti sera cariho Cosa tu ma tu si vede Mi manda di scena Uva para tu mi rovi E da rosa Hai di scena tu ma tu si vede Halleluja! Ha! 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 Ariko ndanezerewe imugoro wa ndanezerewe eh nukuri ku imana iri mwiza ndanezerewe ayile me gonine masikande la go wasanga umugore yashushiwe turebe wa mugore wabandi ukavuga ngo bide cyariho byinshi nubwo uyu mugore ashushiwe n'ara cyariho byinshi byatuma nshimira imana umugore yinjira mu nzu yasanga umugabo yashushiwe akavuga ngo haracyariho byinshi ibi ni ibigeragezo tugomba gukiranukiramo ntidutukane ntiduhangane ntidusebanye ibi bidusunikira ku gatuti ngo ejo tuzoshima imana ese bitabaye wofata agatuti ugashimike ni ityazo wa bizari ityazo kugira ngo tutyare tubyime amase ejo nazaga madamu yakize kamamvuga ngo yimpe mureke mushime imana nimuwe nkabashiriramo amase kamadamu gayakize takigeragezo kirantyaje ariko gasindarebye ababagabo ngo nibo bamugize kwa kundi oya namenye ko nityazo rihaye rintyaza ngo ejo nzofata gatuta amaze nshima imana ntibimbaze ndarangije yobu baraza baramubwira ngo yobu we wabimenye ate senike ati ntama yarwanye intambara zigera nko kuri zina intama indogobe imfizi zihinga n'ingamiya ngo birashize bimwe abasebe yababinyaze ibindi umuriro w'Imana wamanutse urabitwika ibi abashumba babicishije inkota abahungu bawe n'abakobwa bawe ngo bari mu biro bari abana b'umukire banezerewe babe banywa amafanta ngo umuyagura huhe inzi bagwaho none ngo nitwe twasigaye yobu ngo aravuga ngo noneho ndatangaye aho ico kigeragezo cy'amatungo gushira n'abana bagashira uko satani karagira ngo yonkura ku mana yanje ngo arapfukama aravuga ngo ngaho ta Mio ti sera cariho Ida tu ma tu simbere Imana du simba Uga fara tu nura mori Eba peso Hargi simba tu ma du simbere Eba Musa su Tu fata de tu suve Ti bebi la fie Ibi la fie Somebody hold on, hold on, hold on.
muramu Ngwashimima Arafuka ngwimana niyo yabimpaye None ngwimana ni yibijanye Ngo nta mpamvu yo guhereza ibyago kumana Cyangwa ngo nyihere ndihereze kubana Abasebeya n'abakarudaye Abo ngabo nitwyazo ryaje kuntyaza Abo bara abantu bari ko bazinyaga abandi bakazitwika Ariko ngo ndiyigeza bareba Aravuga ngo igihe cyari kigeze cyo kungerageza ngo ntyazwe Imana niyo yabimpaye Ngo none ni yibijanye Ngo izina ry'Imana nirikomeze ntabwo Abandi bafite igitaramo cy'amazimwe bamara kwicara madame akabwira umugabo akamubwiraga ngo twabone ibi byo mwacu ngo araho twataramye ngo baravuga ngo hariya gusarire ni nyana kwatugirira gutyo kamaho cy'umugabo haya hekenyaza ahura nawe amayerekirayo cyangwa umugabo akamubwira ati buryo gatwasirinze baranyongorera ngo kakana ni madame wo kwanaka Bagira mama gabo kwataza babikakure bwacha mu gitondo ngo nzomugira. Utasoni ngo tubuze amahoro ngo niwe. Yo baravuga ngo izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Hallelujah. Siko muranumvise. Ni mukura amazimwe mu muhana. Mukura abazimu mu muhana. Mushimye Imana. Muvuge ngo iri ni ityazo rihari dutyaza. Suri hano. Imana ikumpera umugisha. Ngwarangize satana araza abwira imana imana iramubwira ati se wabonye ko na urugamba ryo buyarutsinze nti wazumbwira ngo abana ni batungwa gashira azahagarara ku karubanda yamavuga ngo ashwi iyo mana ni igende nti wabonye ko yahagurutse ashima imana kandi gumusa ashima imana ari gitabo nasomye ngo satani yarasuye ngo yakozwe n'isoni iyo dushima imana mu bigaragaza satana aza n'ugukoza satani isoni ngo yamavuga ngo wasigaye ngo ari kimwe ngo ndabona ko yo babyibushe bati ati usare niyo tureka amatungo mutaza gurisha amatungo ngo agure umubiri turi mukurwara tugasaba amafaranga ijya no hino ngo tuje kubita ha turi ya mubiri nawe wotuma aguhimba imana iramubwira ngo yaye yo buhabe niyo yarwaye antaza vuga ngo ngo na matindi azahesha imana icyubahiro ariko ibyo byaranisha ngo abe niyo yarembye ngo azahesha imana icyubahiro ataho mumpereze imana iramubwira ngo mpfunyitse umutima wayo naho mubiri ndawuguhana kuko umutima ubitsemwe ibintu bine semwe kwihangana mbivuge nihuse umutima w'umuntu ni ububiko bw'ijambo ry'Imana ni mu ijambo ribitse Dawidi yaravuze ngo nabika ijambo ryawe mu mutima waje Imana ngo kugira ngo ntazagucumuraho ni gala la mandiko Imana ireba Yobu yorekura umutima we Satani akawumena ababitse abasenye ubuturo bukomeye ijambo rya kabiri umutima ubitse ngo ni ububiko bw'amasezerano Waishiba garyanje nawe kure amaso yabantu tugire ngo nti bazureke tugire ngo ibanga ryawe ni mana rishe mu gihuru cyangwa ngo mwisha koshi ribitse mu mutima amasezerano yose abitse mu mutima ijambo rya gatatu ngo nububiko bw'imbaraga z'umwuka w'Imana bizo cyatumye Delila henda Samusoni ngo wakabaye unkunda tumbwira ibiri mu mutima wawe ngo amurenze Samusoni ngo ameni ibanga ari sesa wese ngo aramubwira ngo sinigeze nogotwa ni nokogoshwa nomera kabandi bose rero ya mama gara wa Filisitiya ngo nukura menye ibyari mu mutima we kuko nimwe bibitse yo Imana ibwira Satani ngo mpfunyitse umutima wayo umubiri ndawuguhaye genda ukubitagura uko ushaka ati ndamuko ariko ngo ntiyamenya ko atsindwa kubera ko atashikiriye umutima ya mama utera ngo ibishuti yobu ngo araruhatora urujo muzi urujo binkono zijya zaruguruza amarega nibwo rwagaza rutyara yaza kubitagurike urugete rw'amaraso ngo tiririririri yarahindutse ibisebe noneho bikamurya ngo yishimishe inzara araruhararuha ngo yitize urujo inzara naso zari zarwaye noneho yakubita urujo gutyo amaraso ngo tiririririri umugore aravuga ati rurugamba noneho rwo mwacu nti turarudusinda ngo aramwegera mayi ngo aramwongorera nti yo kuko yararembye uyu muntu arembye tuzumubwira nijwi rinini baramubwira ngo mutware we ese kuno nonti wapfuye yituke nanone guhereze tuguhambe niho uzoburuhutse yobu ngo yamaseka ngo nono ndatangaye uko uracara umugore w'umuzayifu bigeze aho ngaho dutuka imana ngo twarwaye ariko mwababyeyi amen amen mwababyeyi amen uko ndimo bamuri mukugira abagabo inama mbi
mugatuma mutsenya gukiranduka ko mwanyu inyigisho za bibiliya zatuvuga ngo mu ntambara zose yo buyago yarwanya iyo ngo yari giye kumutsinda kuko intambara y'umugore iragoye umugore wawe yagutekeye neza yarangiza akakwegera akakongorera nico gihe uzamusanga ikigabo bwanye buca cabyimbye umugore yaraya mwongoreye baza bamwikozaho atese yewe ejo abandi bagaboga ejo ko twaherukanye twahigukiri inka ngo dushumbushe kwa naka byagenze gute ngo nagiye kuryama nijoro ngo ndatekereze ngo ngo buca nisubiyeho yahuye n'ijwi ryo mu mbere amaze rihora Muda mwikomeza mwabagabo mwe nino kuri kwimana amajwi yo mu mbere ntakaza dutsinda ngo dukure mu bandi bagabo iyo ryo mu mbere umugabo uri tsinduzo mukuburira isapo eh no kuri kose wese mari cyo eh hallelujah ngo muka ngo yo uyibuka indagano ye ni imana ngo abankuwisubiraho aramubwira ngo wa mugore wumva nkubwiye ngo uvuze ngo umugore umwe mu bapfapfa ngo se twakwemera guhabwa ibyiza ngo ibi bibyo ntibitugereho ngo ibi nabyo ngo tubishime mu imana yamavuga ngo biri hade sibira cyariho kudatuma tusimbere imana dushima ubwo twaba tunura yinjira gahura ati nakansabye amafaranga yahura najyajwe akamasoga eh akanabeshaga eh ngo naze ngo ndefite ngo none nasanze ngo amugore yarayakoreshejwe kandi arahari gusa yahuye n'urugamba rwo munsi yo bararutsinze aravuga ngo ubwo nsinze urwo mu mbere izindi zo ziroroshe ngo bucishutize ziramusura birudadi na zofa nande wundi ngo bari batatu ngo bamare ngo bicarane iminsi irindwi basanze yahindutse urugete rw'amaraso abana barashize amatungo yarashize ngo baricara barabanza bamufasha ko babaroka iminsi irindwi habura umuntu uwo bumbura akanwa ngo amuhumurize ngo baje guhumbura akanwa baramubwira ngo kubera ko wakiranutse cyane none waracumuye ngo bashaka kumuhatira kumwemeza ibyaha kubera ko bari bamuze gukiranuka ngo Imana ntiyopfa guteza intungane bene ibi bibazo nako kabande tuguyemo tukamenya ngo ubwo dukiranutse ngo titwogira ibibazo nitwe banyiri ibibazo warangiza arababwira ngo gukiranuka kwaje ngo ndagukomeje ngo bende izo byiringiro umupere bari cyubahiro ba samandi haleluya ndi zo byiringiro ngo nzabimanukana baje kumpa ngo nimara kuryama pita we ngo mbisinzirane ngo bisigare hariya ku myugariro yimva maze ngo nimzuka ngo niyo masikariye nzozamukaho ibigeragezo niyo masikariye nzozamukaho niyo masikariye nzozamukaho samandi cyubahiro ba samandi haleluya ngo amare gutsinda ziriya nshuti ze uzasoma 28 igice cya 40 kangahe Imana iramwitegereza iravuga ngo uyu mugabo aratsinze reka mwishure biramubwira ngo ugiye gusura kubyara abahungu barindwi n'abakobwa barindwi n'abakobwa batatu ngo amatunga intama zari ibihumbi bitatu zari ibihumbi birindwi ziraba ibihumbi 12 Imana iravuga ngo kubera ko wahagaze ugatsinda ngiye kudura iyo dutsinze urugamba rw'ibigeragezo Imana igiye kutwishura Hallelujah. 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 Hallelujah